Ubu kuko ngaho iyo urebye ngizigegera kuko ubona ziri buze. Asundi wowe wagiye wihesha agaciro no mu magambo urumva no gutuka abandi aho ngaho basi. Ayo magambo ntabwo Imana yakunda. Irayakunda n'ubushake bwa papa nabwo bwa kera. Ahubwo reka murekerana na buce. Ntabwo ari sawa rwose. Nubwo iki? Ugerageza ariko uwo mukobwa uhesha Imana. Aha ni imesere n'ibi bindi nabyo biba bikenewe no kumeswa wa kintu. Umuntu ukiri muto nkawe kuko bigezaho ngo bigende bite. Ndaka kantu twavuye mu ndimwe twavuye. Wibagiwe ko tuvukana kandi ikindi ndanakuru. Kunduta se kunduta ariko ku mutwe ntabwo ndutimo nyibwira. Nyibwirira gahunda uko imeze. Ahubwo se nk'irangegera yawe iri bukuzanire iki? Chéri wanjye ntabwo ari ingegera. Kubera? Izina ry'Imana aho wibeshye. Umuhungu nkuriya wihesha agaciro ukunda Imana n'abantu. Ahubwo se nk'ubwo yari bukuzanire iki? Aranzanira iki se nyine usanzwe iyo baseka nkora surprise nishima aranzanira akantu keza nyine nanjye ukumva ntarameze neza. Sinzi ibyo uhanganye nabyo reka nze mwereke banze n'imesere n'umwe. Imana bagomba kunzanira akantu k'ubwenge n'umushuna. Iki se iki? Bagomba kumwikira mani nk'utuntu tuba dusanzwe. Ndikumva ndiko byishima yambwiye ngo amfitiye surprise nanjye ndayitegereje. Aba se undi ko ndeba akabakobwa dukunda surprise hatari mwana we siko wabyibagiwe wa kintu. Mani sinzi tu. Ayo meza se ntararangiza. Ese n'ameza wakinuwe ko ari umwenda ugezweho wa gisi. Ako wabaye ni ukuri rwose kuko ntabwo ziguhesha agaciro. Urumva uvana neza aho ngaho. Urabizi ko uvuga amagambo nk'ayo ngayo. Mama utuze mbabarira utuze wowe rwose udatuma wubwa nshona. Ntushona se. Shana kuri niba atanabizi ntabwo umuhesha agaciro. Ko Imana. Sinzi pe. Kose aba bana bo bamwe muracyamese iyo myenda igihe ntahereye iyo mukiri nyumvira mere ndagato. Ese mere wowe uri kubona sinzi pe imigozi itatu imigozi ine hano twanitse nawe urimo urazana ntabwo bwenda bwose uri kubabwa nzabarera nzabashingira koko kudushingira aho uzadushingira bishyira hariya. Mami ntugire ikibazo Meri wowe uzadushingira ahubwo mu kanya hano hagiye kuzana amaji. Amaji ni ibiki? Amaniga. Amaniga se. Uyu nguyu ni amagambo aho uzi ko mutari mwagera muri viziyo neza. Ubu ngubu turi muri viziyo Meri we. Ni abasheri bacu mami bagiye kuza aho murura babona uzadushingira bameze neza. Igendere. Se wagiye kwanika ubu bushake bwa papa. Ako uriya mami nawe rwose abanza. Uzi uwanjye we none nakwirenza uwawe batwiteguye abana kuzuye noneho kiba cyiteguye izo bibiliya gusoma ivanjiri. Basanze nyine twari turi batanu si ubwenda bw'abaviye wowe aho ngaho. Nuko nyine ushaka kuri twese bwahose ko wari wambwiye ko hari akarushero wari bukuzanire. Yego nyine icyo kibazo reka ahubwo ngirira gutya turebe impano yakuzaniye. Warezi yawe ratonzaniye uza akantu nakuzaniye kabonye nicyo nkukundira rega n'ubundi keza cyane umva. Ariko uretse nkaka ufite amatsiko? Champions benshi maze. Ngaho humiriza nkakwereka. No, humiriza neza. Neza. Fatira. Akira. Ndebe. Ireba. Barakana ke. Reba. Iki. Ibyo ni isezerano. Ni ibi ngibi wavuga. Ibyo ni isezerano rizagutunga ubuzima. None ibyo wavugaga ngo byiza. Yaje kumusomera ivanjiri. None se jiwaje byanzaniye agakiza. Imana nakuzaniye none. Imana ijya subizi ko njye natari Emmanuel. Nguyu ni Emmanuel najyana izo Bibiliya kwa pasiteri. Reka abantu ahubwo nanjye nikaragira kandi nirebe. Cyangwa nanjye ushaka kumerera nk'uyu muco. No nahita nkuryamo gatanu. Akantu njye nakuzaniye. Mwikira ni ibihayi bya danje. Subizi ko natajya mupfusha ubusa. Anwikira nyine asikunda uri gutinya kugakura. Ni ukuvuga iki? Wallahi maniga ni wowe cyane wowe tu cyane ndakwemera ntabwo we ntabwo nagakusha Abu Dhabi iyo wallahi noho tugiye kunyinyira wala uyu munsi harashya koko cyamana ahubwo reka tuze tuhashumike ntari b'ikiryango ahubwo se wabwira Karina akanzanira no ku kabiri umuntu agahita kwaje kabisa nimwe muzi gukunda naho njyewe narumiwe nzakagenda nasesha iyo wa mugabo we vomani harya sinabonye aho ujya ufata ariko buriya nta nubwo nanagwa no ku mpano yanjye ntimumarira iki se reka abana abafite renga aho ngaho nzakagendana nzakagendana nimwikundanire ngenda aho nabinshanze ahubwo se usanze nari no mu kazi ubu ngubu si twaguhita tujya no gutarasa ariko nanakurindiraga ubanza ukitegura fresh kabisa cyagukaragamo bwa bukabutura nyine tukikomereza ukajya gushyiramo ibyuma byatari noneho tunawunyinyira no ku ifege niko se kabude iyi Bibiliya ni simbona ari Bibiliya icyo ni cyo mbonye ufite wowe dadi nacyo aba ni bande nta maji yacu ibintu by'amaji byadutse muri uru rugo amaji nimwe mujya kugarurira abantu baratwimana amaji mumbwire umuntu utaye Bibiliya hasi nta kindi muretse nta kindi nshaka kumenya mumbwire umuntu utaye isezerano hasi brother njye ntabyo nzi hanyuma iryo sigara urikuye hese reka turebe ntabwo ari isigara nyereka ntabwo ari isigara brother akibonye ni isigara turebe nyereka nta kintu mfite pfukama mbwira ninde wataye Bibiliya hasi ntabwo mbizi ntabwo nzi ukuntu byagenze ariko urayizi ko yaje vugisha uko yaje nkubabarire ntabwo mbizi pfukama nawe wari uzi ko Bibiliya iyi ngiyi muri guta hasi yuzuyemo ubuzima bwabatunga bukabavana mw'ubwo buji n'ubuniga n'ubwo bukorikombe mwamwiyumvamo hano harimo ijambo ryagutunga rikagutunganya none mutangiye kurita hasi mwadukanye amasigara mwabana mwe ibyo birabareba ubundi arabona nese Bibiliya buriya ashatse kuvuga ko irimo wenda ngo umuceri cyangwa ikawungara ni bwa bufakire bwa ba batipe bari bazizanye niba ari n'ibihano ubundi buko numva ubundi bwo n'amavu haguruka mani haguruka twicara cyane uko nyine cyari igihano pe ese wowe wabibonye ukuntu nawe Bibiliya yaje ntabyo nabonye ese njye nakwemera brad ibyo nabonye byibagiwe ariko sister shanje rwose ndi no kumva njye n'amavi ari no kunyirira sinzi ngo tugeraho tukarengera shere wanjye ndamubabaje uzi ko kuva na kera batubwira ko Bibiliya ariho hantu hari ubuzima ko ariho hantu harimo ibyacu byose ubuzima bwacu niho buri ariko Bibiliya ni ijambo ry'Imana ni ukuri bwa bufakire bwa bro murenganyije nyine nanze kubimwemerera nyine kubera nabonaga babaye ariko shaka kuri pe Ibintu navuze ntabwo ari bibi, Imana imbabarire. Ubu ngerekana itorero ku muzigo wanjye mu kanya ndibuze kunyinyira brother ntawe uhari. Umuzigo wanjye mu kanya ndibuze kunyinyira brother ntawe uhari. Siko wabyibagiwe waciye. Oya sha, ahubwo Imana imbabarire kujugunya isezerano ryayo. Akaniyakurikira mu kanya no kunyenyera. Amavi yaramaze no kumera nk'ay'ihene. Ariko sister wagiye wemera ko Bibiliya ari ijambo ry'Imana ritubeshaho. Se wamvanyeho rero tugenda isezerano ry'Imana. Bro ambabarire nawe.